Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame avuga ko kwemerera Imana bikwiye kujyana no gukunda igihugu kuko Imana yahaye umuntu kugenga isi ndetse no kuyiyobora akoresheje ubwenge yamuhaye. Ibi hakaba yabigarutseho ubwo yifatanyaga n'abarenga 300 biganjemo urubyiruko mu masengesho yo gusabira igihugu azwi nka Young Leaders Prayer Breakfast. Paul Rutikanga na Bienvenue Mbarushimana badutegura inkuru ikurikira. Indirimbo ziramye Imana nizo zabanjirije igikorwa cyo kwishima ndetse no kongera kwiragiza u Rwanda mu masengesho yaragamije kubaka imiryango ikomeye no kurerera u Rwanda. Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame aha niho yaboneye asaba abayobozi bakiri bato kudatandukanya gukunda Imana n'indangagaciro yo gukunda igihugu. Abemera Imana rero bamwe bavuga ko bitabangikana kuko itegeko ry'Imana ridusaba kuba ariyo dukunda gusa kandi iby'Imana tubiha Imana tukabitandukanya n'ibya Kayizari. Abandi nabo bati nyamara ukwemera no gukunda igihugu birajyana kuko Imana yahaye umuntu kugenga isi. Yamuhaye kugenga isi inamuha na godly values ariyo yizera yuko uwo muntu azayoborana isi ariko kandi ntiyobewe ko yanaduhaye amahitamo ari bamwe bahitamo neza n'abandi bagahitamo nabi bikagora kuyobora abo bantu ubwo murumva ko itayobewe ko tugirana intege nke ubwo Imana ibatezemwo mwebwe bayobozi bato bagira imyemerere nk'iyanyu ko muzadufasha gusakaza those godly values. Madamu wa Perezida wa Repubulika Jeannette Kagame kandi yongeye kugaruka kubirirwa ku mbuga nkoranyambaga basebye u Rwanda baruvuga uko rutari maze asaba abaruzi banarufiteho amakuru nyayo guhaguruka bakavuga ukuri. Hano hari abantu bangana iki muri mwe bajya ku mbuga nkoranyambaga bagatinyuka kwamagana ikibi. Birakwiye yuko mudakwiye kugira isoni ko abantu bakunze gukora ibintu bidahwitse niwe wakunze kwitwa ko bari cool nibaharira space bonyine mukwiye gutinyuka mugahangana nabo mukabarusha amajwi mukagira ibyo musangiza urubyiruko twese dushinzwe. Indi ngingo Madamu Jeannette Kagame yikijeho nijyanye nuko umwana akwiye kurerwa ababyeyi bakamureba bifashisha ingiro mu byo bakora. Asobanura ko umwana uvukiye muryango uhorana amakimbirane akurana ibikomere bimugiraho ingaruka zirimo amahane akabije kumva adakunzwe nawe ntakunda abandi guhohoterwa no guhohotera ndetse n'ibindi asanga abantu bakwiye guhagurukira bagahangana nabyo. Ku bijyanye n'abashakanye Madamu Jeannette Kagame yasabye ko umugabo n'umugore bakwiye kumva neza igisobanuro cy'uburinganire bakarangwa no kubahana mu nyungu rusange z'igihugu. Ni gute twafasha abagabo kwibohora kumva ko kugira ngo bubahwe bagomba kubishakisha kandi bakabikora badakandamije abo bashatse. Umuntu aretse kumbwira umugore wamuganyiraga avuga ko umugabo yamukubise ngo kubera ko ngo uko yamukubise hanyuma umugore ajya kubaza uwo mugabo wakubise umugore atesura muhora iki atarampamagara ndi mu kabare umuntu mpamagara inshuro eshatu ndi kumwe n'abagenzi banjye ugasuzugura sinshobora kukihanganira. Mwumve namwe ibyo bita kubaha. So ni gute rero twafasha namwe bagore kwisobanukirwa mukamenya kubaha ariko mukanasobanukirwa ko uburenganzira mufite bwo kubahwa no kuvuga icyababaje aho kugumana agahinda kanyu mwenyine. Nyuma y'izi mpanuro bamwe mu bayobozi bakiri bato bitabiriye amasengesho bavuga ko hari impamba kandi ifatika batahanye ko biyemeje kuba umusemburo w'impinduka nziza. By'ukuri navuga ko nk'isomo natahanye rikomeye nuko tugomba kumenya ko umuryango ari ishingiro rya byose mu byo dukora yaba turi abayobozi cyangwa se mu byo abakuru kuri twe batwitezeho. Nta handi hantu dukwiye kuvoma intekerezo nzima imigirire mizima atari mu muryango. Rero
atugaragarije neza ko kandi nk'abakiri bato ari twebwe dukwiye kuba imbarutso ibyo twifuza byahinduka cyangwa se twifuza ko byaba ari isomo ryiza rigaragara kuri benshi. Isomo nafashe ni uko tugomba gukura tuganira n'ababyeyi bacu tukababohokera tukisanzura kugira ngo natwe tuzagira igihe cyo kugira imiryango yacu tuzabe dufite icyo guhereza abazadukomokaho muri make abana bacu. Aya masengesho ngarukamwaka y'abayobozi bakiri bato muri rusange abagamije kubasabira ku Mana kuba abayobozi barangwa n'indangagaciro zo gukunda Imana mu nshingano zabo. Kuri inshuro yibandaga ku kubaka imiryango ikomeye ndetse no kurerera u Rwanda. Paul Rutikanga, Televiziyo Rwanda, i Kigali.